nk'amabati ukaba gutera ibyatsi kandi ubushya ku mugati gusabirema azabikora aza gukura ku gisima umurara nta n'umwe ugufana gusa umunsi bazabona wambara abizi bazarira bazababara bazasara gusa ni ugusega kuko imana niyo ibikora yaba umutindi cyangwa umurara w'inyoni cyose gusa niyo ibikora ibuka niba mu nda ya mama ubona niba atanguye mu nzira atanga akayikina imikaka tukaza tugikina imitanga bakubona akakurikananga ndasabye gukira hasi manga gerageza nawe noneza rubanda ushikira byanganye ubukanda ntibutare bana kugira icyo bitanga managira ucaga irangi mfashe kuva mu matage ikariyo nyihora impande indege nyipande popampe injaga nzira iri bugande